nukuvuga ngo ni umusore kandi muzima igihe nikigera azashaka gushaka bwashobora gushaka cyangwa karashatse ariko uwo bazabana ubuzira bw'iherezo buriya arateguye n'Imana yaramumuteguriye nawe kandi aramuzi kuva ngewe natangira ntago byigeze iba naho nabibonaga harimo nk'umwana umwe w'umukobwa byigeze kumubaho umuntu arambwa ati ngo inuze gufata script arayifata arangije ntiyanamukinisha kandi amwaka nibyo ngibyo nuko ngo rero ntago mwamara n'imyaka 6 muri muri ibyo ngibyo wenda ntunube yaranaguteye ninda ngo wenda ube warabyahe n'umwana we cyagiye twerekana ko ari umugore n'umugabo ariko ntago ari byo ngiye ndubatse ndi mukuru yego ndo nubwo twaba twungana ariko we ntago arashaka aracyari umusore ariko se wamurindira jaja wamurindira bazaba barakurwa uko jaja warindira umukwe singato boye inyumukwe Ni 10 to 10 TV Arnabi na Jaja mukamezi wakamejeje udasimburwa ubizi kandi ubikora neza muri Kigali yose tubahaye ikaze turizera ko mumeze neza nkuko mama Sperancia ameze neza Uyu munsi ndi kumwe na Madame Sebu inare y'ingore amazina menshi atandukanye wiyumvute iyo abantu bakwisa amazina nkayo ngayo tunaguha ikaze kuri 10 to 10 TV kuko nibwo bwa mbere tugiye kubana nawe murakoze cyane ndabashimiye 10 to 10 TV yego ndabashimiye kwiyumva byo niyumva nk'umwatrice niyumva nk'umuhanzi nuko ngo niyumva murakoze yego nago ari amazina yose wagiye uhabwa muri iminsi usigaye uri n'umuyobozi muri gatoto nubwo wenda Sebu yatwaye sheke y'umwana aho mbiherukira nago ari amazina mu buzima busanzwe abantu bigeze bashaka kuhitiranya na image yawe isanzwe personalite yawe abantu bakagira batahari iriya narayingwe koko ninare ni igisimba cyangwa aratinyise mukuntu oya amazina yanjye ntago nivuze nitwa Uwamahoro Antoinette nkaba ndi umukinnyi wa filime mu Rwanda hano no mu mahanga amazina y'ubuhanzi nayo koko wavuze ngo intare y'ingore ndarishima jyewe wavuze ngo Sperancia cyangwa muyobozi muri gatoto ayo ni amazina yose y'ubuhanzi abantu kuntinya biterwe ndatuvuge na role bampaye koko intare y'ingore abantu baratinye ariko nyuma baza kumenya yuko ari filme biriya batinye ntago narabave bakubera ko ni nkaho filme ni ikintu gisa naho ari gishyashya mu maso y'abantu ntago bumvaga ko umudamu yakina ibintu nka kuriya meze nabi yagize te ariko biriya no gukina biriya no gukina nta kibazo kirimo yego uti no gukina ariko nta kibazo kirimo abantu bamaze kukumenyera muri filme bega nyine zisa nka kuriya cyane filme tw'urukundo umugabo keya abana batuje n'amahane izo filme naziteganya cyane zirahari kuko ntago ari izira zonyine nakinnye harimo n'izindi nyinshi nakinnye ni nyinshi no kuvuga ngo hari wenda tuvuge nko kuri channel yangi yitwa Right Network harimo inkingi y'igihuru cyangwa inzika bwiro mba nyina ndi umuntu mwiza hari n'izindi nakinnye ishyari n'ishyano nareraga abana baba umugabo ndi mukase wabo ari kugasanga mbafashe neza kurenza ahubwo umwana wanjye ari utanyumva ayubusa naragorwaga kuko nari narimukiye mu bihugu byo hanze ngirira ubuzima bubi yo ngiye muri ibyo bihugu ndindiyo ngaruka ni menshi ni nyinshi cyane harakana batubwiye uti uri umukinnyi mpuzamahanga umaze kuba international abantu batari bazi iyo CV ya Sperancia wa Mahoro Antoinette bimeze gute muri iyi minsi kugira ngo akinge muri filime zo muri Tanzania zo mu Burundi cyangwa wanarenza Afrika uraguka cyangwa hari n'ama festival wenda akomeye ushaka kuba witabiriye cyangwa wenda no kwitabira mu minsi yavuga muri ibi bihugu dusa naho duturanye narahakiniye hariyo reka mbanzirize muri Congo Masisi nahakiniye filme hirya Rubaya n'ubundi mpakinira filme ndi kumwe na
nyombya na Rosine na nyina wa Mbogo. Yari mu Giswahili. Yari mu Giswahili ariko hirya amasisi twakinye mu Kinyarwanda kuko bavuga Ikinyarwanda. Hanyuma tuza muri Tanzania, Tanzania amaze kwakinira nk'ishuro nkenye. Ziri mu Giswahili hanyuma kubera ko hari ukuntu Giswahili cyabo gisa naho kigoye ikintu ugasanga baradabinze tugakina mu Giswahili ariko bimwe na bimwe byabo byinuza by'ururimi rwabo bakagenda badabinga. Muri Kenya nayoboye yo filme twakinanye n'abanyamurenge bariyo twongera gukinana n'abanyakenya bwite twongera gukinana n'abamasayi nkuba ngo ahose niho bamuntumiraga nkagenda n'ubundi nende kumwe na Rosine na Kanyombya twazikiniye yo mpageze abari nanjye ba director wa izo filime yego hanyuma iburundi ni nyinshi cyane harimo izo ngiwe nanditse bita ayubusa inkomoko yo mu ruho gihano cy'ikinyoma izo zose twegeye tuzikina n'uwo bita mugisha ni wamuzanye inahanga Kigali ndamuzana kugira ngo bahite batangira kubonira filime ye bita mugisha yego nukuvuga ngo ahandi wenda mvuga ni Uganda hano gisoro hano Uganda nahakiniye amafilime nkafi nkatatu n'abanyarwanda ariko nkinana n'abanyagisoro hariya nkafi nka filime zingahe nambarara tukomeze turahakinira noneho mu mugi Kampala nahakiniye amateatre kuri tele yego murakoze agafaranga kamaze kuboneka rero kuko ndumva nimba waragiye masisi ni mu birombe niba rageze hariya nk'imyaka nk'itanu mu gihe twari tugiye kongera kugira ngo dusubireyo nibwo kino cyorezo cyahise kiza cya corona kagafaranga karahaye amafaranga yo ntago nabivuga kuko urabona sa nabise urabona sa n'umuntu udafite amafaranga urasa nk'imfura ya Benin oya nago sa nk'imfura imwe urasa nk'imfura nyinshi za Benin oya turacyari gushakisha turacyari muri fondation ariko ni byiza pe nta kibazo mu buzima busanzwe ahandi apart ya filme ho esperancia bimeze gute se abafana mubanye gute duhe nyine iyo shusho muri iyi minsi dore ko n'icyorezo wenda gisangaho cyacishijeho makeya yego nukuvuga ngo mbere iyo ntari gukina filime mba ndi gukina theatre kuri tele nukuvuga ngo njyewe hari gihe muri perform twese hamwe muri pinide muri ayama mbese ayama ONG meshi muri HDA muri hehe handi ni heshi nukuvuga ngo dukina amateatre kuri tele cyangwa mu nama tugakinamo amateatre bitewe nuko nk'ubu ngubu hari kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ntuceceke ukabivuga narindi butare ndi kumwe n'uwo bita gasasira na Nyiramana twakiniraga kuri tele duhita tumanuka Huye na Gisagara tumanuka na hehe na ku Gikongoro naho twarahakoreye nyuma yaho duhita tujya kugisenye yego nuko ngo iyo ntari muri ibyo ngibyo ama event akomeye amwe namwe bajya abantu miramo nkagenda nkayajyamo mu mahoteli ndajya guhostinga bakamagara abafana banje tugahura tukaganira bakabona Esperance wariwe cyangwa bakamenya intare y'inguri wariwe bagahita bona na Antoinette nyirizina murakoze cyane ikindi ntigeze nababwira njyewe ndubatse mfite umugabo n'abana batatu mfite umukobwa w'imyaka 26 yarashatse iyo ngiyo ariwe mu rugo aba ku Gisenyi hanyuma nkagira umuhungu umukurikira ari mu wa kane wa secondaire nkagira nundi uri mu wa gatatu wa secondaire imana yampaye abana batatu ariko impana buzukuru batatu murakoze ndumva ni byiza cyane so mu minsi yashize hari amakuru yacicikanye kumbwa ngo ranyambaga nge bwa mbere mbiba nagize ngo Esperance yapfuye abantu babona ifoto uryamye mu bitaro uri ku byuma byongera abantu mwuka byari byagenze gute oya ni ukuvuga ngo nigeze kurwara koko iki cyorezo nta muntu kizasiga iyo utitwaye neza nari maze iminsi ndi gukora ndi kubonana n'abantu benshi hanyuma nanjye naje kwandura ariko nk'imisi nk'itanu nari maze gukira buriya rero nuwibyiriya foto ntago nari nzi uko bigira kuko nari kubivuga iyo mbona ndi kuremba ameze nabi ariko Imana yaramfashije nari ndwariye ruguru hariya kuri biriya bitaro bya karere bya Nyarugenge ariko abaganga baho n'ukuri ndabashimira banyitayeho baramvura ndakira yego ababyise amarozi oya ntago ari amarozi oya ntago ari amarozi nari narwaye nk'uko n'abandi bose barwara uko kino cyorezo gishobora kudatoranya kikaba nawe cyakwanduza ariko Imana ishimwe kuko nabaye yo mvayo nakize ndakira ubu nasubiye mu buzima bwanjye busanzwe nta kibazo
abari kubona iyo nkuru muri iyi minsi mega bumve ko umeze neza nta kibazo abona iyi nkuru nyine no kuvuga ngo ntago nigeze mbibabwira ngo bayikore ariko nabayikoze kujya erega n'umustari igihe harwaye urarya igihe yishimye urarya igihe yicaye hasi urarya igihe yakenye urarya Nukuvuga ngo nibwo buzima igihe cyose bahora badukurikirana ariko ngiye ntago mbyanga ni byiza ariko ndi muzima meze neza mfite ingufu nta kibazo gihari akandi kabazo umuntu ubana na papa Sava turi gusoza cyangwa na se buri koko abantu baba mutitiriza gushaka bya buri munsi wenda bitewe nuko babona muri se buri koko muri couple wenda abantu bavuga bati byari kwe ka abantu abana ariko bakavuga bati nanone aragoranye ubundi papa Sava wenda kubatamuzi mwawe mubana kwiba ibintu nyano bahora bamusaba koko abafana bafite motifu cyangwa nayo bafite reka nkwereke rero burya hari igihe umuntu yivanga muri vie privée zitarize igihe nikigera buri azashaka yego ikindi cyakabiri n'umusore we afite plani ziwe none iyo ngiye nkavuga ngo kubera icyo udashaka utagira gutema natangiye kumwinjirira mu buzima bwe oya nuko ngo igihe nikigera azashaka cyangwa ntazanashaka ibyo nibyo bimureba nukuvuga ngo ni umusore kandi muzima igihe nikigera azashaka ikindi cyakabiri nukuvuga ngo nta muntu hatiriza umuntu gushaka ahubwo iyo bitekereje umunsi umwe ashaka no kurara ashatse gushaka bwashobora gushaka cyangwa karashatse ariko uwo bazabana ubuzira bw'iherezo buriya arateguye n'Imana yaramumuteguriye nawe kandi aramuzi buriya azamubwira igihe nikigera atubwire mu minsi yashize mama Savare so gutanga ikiganiro bo avuga ubanya gukuntu igihe kimwe hari umugabo wamuhamagaye azi kagiye kumuha akazi yagerayo akamusaba ibindi mu byukuri muri sinema wirambyemo dufite abantu nk'abo ngabo babareba muri ababyeyi aho kubaha icyubahiro mukwiye bakumva ko bakwiye kubambura icyubahiro mufite bakumva ko agaseke ka runaka bakwiye kugasanya wenda akaba yafata indiba runaka bakaba yasigarana inkangara abo bantu barahari nukuvuga ngo ibyo byigeze kuba kera byigeze kuba kera ku bantu ba producer mbese bari bagitangira hakirimo akajagari ariko nukuvuga ngo kugeza kuri uyu munsi sinema nubwo abantu bavuga ngo dore ngo nibirara barimo abandi bagatukisha abandi nta mukobwa mbese ni nka wa mukobwa uba umwe agatukisha benshi ariko nukuvuga ngo iyo abivuze harababishinzwe baramukurikirana kuva ngewe natangira ntago byigeze ba naho nabibonaga harimo nk'umwana umwe w'umukobwa byigeze kumubaho umuntu ambwaga ati ngwinuze gufata script arayifata arangije ntiyanamukinisha kandi amwaka nibyo ngibyo umwana araduhamagaye hari Marie France uri aho kuri Genesis yego araduhamagara ngewe nawe nabandi ba mama benshi arira ati koko nimba nari mfite impano bigende gutya ikintu twakoze ni ikintu kwabo twamushyikirije ribu wo ngo wabikoze barareba bareba ibyaha baramufunze nk'imyaka nk'ine nabandi bari bari kubikora nka gutyo bahise babigira gute barakurikiranwe n'inzego zibishinzwe ntago byongeye ubu rero nimba byongeye uwo ngo bikamubaho kubera icyaceceka kuki aceceka no agomba kubivuga harababishinzwe hari urwego rushinzwe aba producer hari urwego rushinzwe aba directors hari urwego rushinzwe abakinnyi hari urwego rushinzwe aba script writer aribo banditse nuko ngo izo nzego zose zigiye zifite abayobozi iyo hari ikintu cyabaye nka gutyo uragenda ukabibaganiriza ukabibabwira wabibabwira wandi baramukurikirana kugira ngo sinema yacu bo kuyisiga icyasha nuko harabajya babona udescript nawe wenda muri se buri koko na bona sebuye ndamuryamye akagira batase aba bantu koko ubu sebu kuntu tumubona na Sipe ubwo ko Sipe yatubyangarubatse koko abayubatse cyangwa ari kuri sinema hari kuri set hari ibindi bihabera nko twabasanzu ahangaha mbega abatabizi ubabwira iki mbega babona ko uwe na sebu n'umugabo n'umugore abyumva babonye mu byutse babonye muryamye babonye sebu yinanura yambaye agasengeri bimwe bye abo bantu batabizi nyine
ubundi yo bimeze bite eh nuko ngo utabizi nawe ntago namuveba nuko era ko nyina tabizi ariko iyo turimo turakina imbere yacu haba hari umuscriptor writer uri gukurikirana inkuru ko bayanditse muri kuyikina haba hari director ushinzwe kuyobora iyo filime haba hari cameraman haba hari writerman haba hari soundman nuko ngo abantu baba ari kizenguruke bakuriho nuko baba batari kuba kamera ari twebwe bari kureba ikindi dukina ubuzima bwose busanzwe ariko ubuzima bw'ibindi apart ya filme ntago biba birimo oya nuko ngo turimo turagerageza kugira ngo twigishe umuryango ubaye hute njyewe mba navuye muri Antoinette nkaba Esperancia Seburikoko nawe akava muri Graciana akaba Seburikoko nuko uvuga ngo cyagiye twerekana ko ari umugore n'umugabo ariko ntago ari byo njyewe ndubatse ndi mukuru yego ndo nubwo twaba twungana ariko we ntagarashaka aracyari umusore nuko ngo rero ntago mwamara ni imyaka 6 muri ibyo ngibyo wenda ntubera na guteye ninda ngo we nube warabyahe n'umwana we ako kandi ko yagiye kugeraho iyo myaka 6 se uri koke maze yego bahano bavuga bati mwahere muri gatoto ndabyibuka yari inzu meze ukuntu ifite urugo utari korotire rabyumva na mutoni wanyu umwana wanyu rwose umwe nguhuyungwe ubwo buzima abantu barabibaza ubundi wenda muri filime kuki se ruko katara gutera inda wenda muri iyo myaka 6 reka ko ari wo duhera kuko atubwiye katari umugabo wawe muri iyo myaka 6 rero nuko ngo umwanditsi abafite impamvu yanditse biriya ntago nda ngiyewe ntago ndatwita mbese ndacyafite uriya mwana umwe haracyari ibibazo y'iwacu mu rugo rimwe usko yigeze kugenda kanta ubundi akongera akagaruka umwana wacu akabaraje nuko ngo duhura mu miserero ntago nari nabyara undi wenda mu misiri imbere harigera mu byara nta wamenye iby'umwanditsi azandika yego ariko kubera ko twagize umwuzukuru uriya ngiye ndumva nta nuwo shaka ndumva nakwigumanira kuzukuru kandi ntagushaka kubyara nasibu oya aranzengereza ndumva naramuhuzwe nabonye rwose ari umunyamafuti aherutse kujyana na kane urabyumva nyine imi ibyo dukinana ubuzima bwacu busanzwe bwa buri munsi nuko ngo ni ibintu to duteganya ko bishobora kuba cyangwa bizaba cyangwa tugakumira ibishobora kuba tukerekana ibintu ibyo ari byo byose byangiza umuryango tukerekana ko umugore igice ari cyo cyose agomba kwiteza imbere nishinge buri abugoryi bw'umugabo wanje ahubwo ngiye nkakora icyanteza imbere kugira ngo tugire iterambere umugore igice ari cyo cyose arashoboye nuko ngo nubwo twagurisha amasambu tukagera gute we yishaka imodoka yagendamo ejo ikaba yanahirima cyangwa ejo ikagunga moteri cyangwa ikagira gute ariko njye nashakaga aho tuba kugira ngo twerekane yuko twavuye muri bwa buzima bwacu bwa kera twagiye ahantu heza ni ukuvuga ngo rero ibyo byose umugore burya agomba kubigiramo uruhare kuko niwe mutima w'urugo murakoze hari nange kubaza hari abagore babonye kwihangana kwageze muri Seburikoko warihanganye reba yaherekwa uherekwa n'inyiramana hari undi wari warabanje mukamana voila ubyumva kwa mukamana ubageze kuri kanengwa yewe narise nawe bahuriye Kigali hari abagore bari baguhamagara bakubwira ko mu buzima bwabo wabubatse cyane benshi ni ukuvuga ngo uriya muryango wa Seburikoko wubatse abantu benshi ni ukuvuga ngo abenshi babona nimero abandi mu biganiro tugenda duhura nabyo baba babisabye turashaka Esperancia turashaka gutya ese mu buzima busanzwe umeze gute mu buzima busanzwe ibyo uri gukora ahubwo hari n'abandi ubu harimo nk'ahantu tujya gukina nko mu mateatre bakava ngo hariya ngo twahise kwa Esperancia ngo hariya twahise ngo kwa Seburikoko ni kubera iki ngo ibintu uriya mugabo akora uriya mugabo ngo ni Seburikoko ubwo urumva yuko bagenda babona yuko bya bindi koko akora harimo ababikora hari n'undi mudamu umeze nka Esperancia wihanganye kangusetse hari ahantu simpavuga gutya mu mahanga bose kubera iriya style yo kwambara igikwembe gutya mu mabere bose karitsiye yose twageze mu batingwe no tukwereke ahantu ha Esperancia nubwo se gute ati ngwino tukwereke ngiye sanga koko na ahantu bose bambara ibikwembe kuko baba bari kucuruza bagira gute noneho ibyo gisa kihanaguza kuri cya gikwembe yataha agahita afata rwa rukwembe akaruzingazinga hari akagenda asa neza niyo style yanjye kuko nabaga nibereye mu mirimo yego tutarakomeza uri mu bihembo bya Isango na Muzika Awards uri kumwe na Rufonsina uri kumwe na Nana ndetse na Bahavu Jeannette Usanase yego amaraso mashya
hari abantu koko urabona uzabahigika icyo giye kubwira abo mama bibikwembe bavuga bati uriya niwe mundu ushaka mbere yuko dukomeza kubindi wenda tutaza kubigeraho nyuma abantu ntibanabimenye niki uri kubabwira icyo nakwishimira nishimiye yuko nabaye nominize sibyo nuko ngo nimba tuvuge bafashe nk'abantu ijana hari aba badamu ugasanga batoranyirijemo abantu bane nuko hari ibyo barimo barabona ndi gukora kandi koko ndi gukora ikindi cyakabiri nukuvuga ngo nibyo kintu bari kutwigisha ko tugomba guhora turi update nuko ngo ni bari ya koko nurungano ngiye navuga ngo nurungano rumwe ndanabaruta oya ngenda nabaruta yego nukuvuga ngo urumva ntago ari aba mama bakuru na mama bari gushaka nabana babakobwa bari gushaka yego nuko ngo rero kuba ndi kubwe nabo ngenda nabyishimira cyane kuko ntago ugomba gukompeta buri munsi nabo mungana nuko ngo ngiyewe abo tungana buri nabavuyemo nabandi bari muri icyo kigero nabandi mu bantu ijana nange mba inuza nominize icyo ni ikintu nishimi ni ikintu nishimira cyane hanyuma kuko abandi 90 nabangaye baragiye cyangwa 40 nabangaye baragiye ariko batoranyamo ngiyewe nukuvuga ngo rero igice cyo cyose buri mwaka iyo umuntu abona yuko uri gukora igice cyo cyose ugomba gukompeta nabandi nuko ngo bari ana maraso mashyashya kuko ari amaraso mashyashya niyo nshaka kugira ngo koko bavuge bati turi guhatana na wa wundi wikirangirire kugira ngo ejo bigende gute nange nzasige ndishima kugira ngo nzasige basperansia bejo hazaza yego hakagana cyo nasano kugira ngo gusaba mu ntore ndi kumwe koko nabana bafite amaraso cyushye ndi kumwe nabandi barimo baragenda babatora baba jene bangana ariko ngiyewe ndabyishimira cyane kuko nubundi turi kugenda dukomeza duhatana ariko ni byiza ikindi guhatana ntago nabyanga kuko nagiye mbona ama award menshi muri ibyo bihugu byose nabonyemo muri Kenya nabonyemo icya nabonyemo igikombe cy'umudirector mwiza kuri iyo filme cyagiye mu marushanwa ndakibona inahangaha ama abantu bose bategura narabibonye mu banyamakuru bakanajya kubona nkabona bakizemo nari ndimo nukuvuga ngo igice cyo cyose ngiye ngomba kuguma ndi update ku bana bato ni intambara nziza yo kurwana kugira ngo ukomeze uburi update wo kuvuga ngo wasigaye nyuma kubera ko uri umukecuru wa kera ahubwo uracyahanyanyaza ujya imbere murakoze ko ewana babahavu ba Rufontina nabandi batandukanye bitegure ko uko bamera kose nawe witeguye guhangana nabo rwose turimo turagendana uko bagenda kose ntago bazasiga inyuma nk'ikote tuzajya tugenda wenda bansike kuhera intuza intege nkeya z'umukecuru ariko nzi uko ndi kubakurikira ndi kwiruka ubwo ntago baye ugiye kuba cya giti cy'umuvumu aho kugira ngo gikure cyuma ahubwo gikura ewan gikomeye kigomba gushora imizi n'amababi yacyo cyane ntago gihagarara iyo gihagaze rero kandi burya no gusaza ni mu mutwe ngiye ntago ndasaza ndi umwanditsi ndi umuscriptwriter nyobora izo filime baba bakoze ikindi cyakabiri ndi umwactrice ndacyakomeza gukina ikindi cyagatatu nubundi mfite nange cano ndandika nkakora ibihangano ndacyahari rero harakano yo kumujeho ku bintu byanjye n'ikinamico uti nari maze iminsi n'amakinamico ajyanye no guhitura abantu yo kuri hohotera bega muri uwo mujyo tumaze iminsi tubona abana bato yego babahungu cyangwa nabo bakobwa abishora cyane mu ngeso z'ubusambanye hari uduretse kuganira arambwira ati ababyeyi bacu baboneje urubyaro urumva nk'aba babyeyi batatu ariko twebwe turi kubyara bo batabyaye icyo kintu mu mboni yawe umubyeyi umukinnyi wa filime ihohotere gukorerwa abana inda zitategura abana yo kugenda babona mbega wowe ubibona gute cyangwa ubivugaho iki muri rusange reka ntangirire ku bantu bakora ibyo bintu nk'abafata ihoho nk'abakorera abana ihohoterwa amahohotera buriya ni nkane cyangwa atanu hari ihohoterwa rishingiye ku gitsina hari ihohoterwa rishingiye ku mutima hari ihohoterwa rishingiye ku mubiri no ku mutungo ni ukuvuga ngo rero abenshi cyane ku bana ni ku kintu kijyanye n'umutungo umukobwa arajya kwiga ntanyurwe n'uko ari umuhungu arajya kwiga ntanyurwe n'uko ari mbese ukavuka wavukira muri wa muryango ugashaka kubaho nk'umwana wa runaka kandi bitari bushoboke ni ukuvuga ngo twese igihe icyo ari cyo cyose nutiga kunyurwa n'ukuri urishora muri izo ngeso ikindi cya kabiri ku bantu baba papa cyangwa aba mama abenshi barashuka abana b'abahungu akavuga ati ngwino ndaguha ibi ngibi kubera ko wenda ni umuboga aravuga ati gutya agashaka kugira ngo wa mwana amodevie imbere ye ahice wa mwana w'umuhungu reba
Ikindi ku mukobwa nawe abapapa baraza bari bashuga dadi ntago bagomba gukora icyo kintu nk'icyo ngicyo kuberako impamvu wa mwana urimo uramwica ejo hazaza hakaza abo bashuga dadi bashuga mami abari kubashuka gutya bishora muri ubusambanye ari abana batoya urwanda rw'ejo bimeze bite bizaba bimeze bite igice cyo cyose bitekereza harimo buzukuru wawe harimo abana bawe harimo abazashaka abana bawe ese kuri kwica abo bana bari muri icyo gihe muri cyo kigero wowe bimeze bite uri kubyina uvamo ariko mu kanya gatoya harimo irindi terambere rizaza mu Rwanda rwesho bizagenda gute kandi uzasiga nabawe kandi uzasiga nabawe nuko ngo ikintu ugiye gukora banza ugitekereze ugitekerezeho kabiri nimba nta muntu ugufashije umunsi cyangwa ngo baguhane cyangwa utinye ubuyobozi ariko mu kanya gatoya bizagwa kubana bawe bizagwa kubuzukuru bizagwa ku bantu bishuti zawe yego wibikora ikindi cya kabiri ku bantu baba papa ubu barimo barapfa ibintu by'imitungo ingo yego barimo barapfa ibintu by'imitungo umugore agaceceka ntavuge ngo bamuhe yerekane ibiri kumukorerwa hanyuma akicicekera ugasanga uburenganzira bwe nawe bwe arabwiyime kandi hari amategeko abarengera hari itegeko ribarengera hari itegeko rirengera umwana mutoya ibyo uri muri kumukorera no kuvana umwana mu ishuri hari itegeko rimurengera agomba kugira uburenganzira bwe iyo rero utabikoze gutyo ugashaka kuvuga ngo kubera ko wena afite amafaranga cyangwa kubera ko ndi runaka cyangwa kubera iki igihe cyari cyo cyose umenye ko itegeko rizaguhana yego dukomeza wenda kucyo kibazo tumaze iminsi tubona abana b'abakobwa izimbwa nkoranyambaga wenda wenda guzikoresha cyane wenda nkabo abanyambi kubusa bakavuga kubera gukurura abagabo agira gute abatukana you know nyine bego kabona ko abana bashaka kubaho ubuzima bwo kuvuga ngo ndi mwiza mfite icyo kimero cyiza ndi umukobwa ndi umusore nk'uko kwanjye mfite aka gatuza keza penke nagakizeho neza kuko hari amafaranga wowe ufite wenda warapfaka cyangwa n'umugabo ndi mubanye neza nzinjira mbona uwo mutungo ibyo bintu byari biri mu rubyiruko kugeza aho bita urubyiruko za maraya cyangwa slay queen bibona muyihe imaje ubitanga ibihe bitekerezo muri rusange njyewe ntago mbibona neza impamvu ntago bafite indangagaciro ziranga umwana w'umukobwa w'umwari w'umunyarwanda kazi akwiye kumera te rero akwiye kumera gute rero igihe cyari cyo cyose burya n'Imana yaravuze ngo nta kigabo kitazagira ikigore cyacyo mwisi ibyo ni Imana ariko nawe ubwawe tekereza ko uri umukobwa mwiza ejo nawe uzuba ku rwawe uzagira abana ugira umuryango ese wa muryango wawe mu myaka ingahe nubundi bazabona bya indi wakoze uri kwiyambika ubusa kuri social media ntugire ngo birangire aho ngaho ngo birahita ngo bivugwa birangire bizabikwa mpaka imyaka y'ubuvivi bwawe abazagukomokaho bose bazabibona niyo wavana ukajya mu mahanga bazabibona igihe kimwe ntuzamenye ikintu bigenze bazabibona noneho kandi tekereza ngo icyo ndimo ndakora ese umuntu uri murandeba wenda n'umugabo ugiye kunshaka anshakiye kubera ko nikoze ibyo bintu kuriye ese uriya mugabo muzamarana kangahe utekereza ko muzabani ubuziraherezo mukanya gato nihagira kantu mushobora gushwaniraho azakubwira ati nubundi bimbyari bimeze umukobwa cyangwa umwari igihe cyari cyo cyose ugomba guhisha ibice byawe byose byibanga ukazabyere ko muzashakana niko kera byari bimeze mu myaka yanyu niko kera byari bimeze n'ubu hari igihe ushaka kuvuga ngo ke nakwambara wenda umwenda ugeze ku mavi ugeze he ariko nibura bitari cyane ku buryo ubona nawe ubwawe biguhaye amahoro kugira ngo wicare noneho ndatangira kwicara nkatangira kumanura gutya nibiri bwemere ntago biri bwemere ariko kandi wambaye umwenda uguhaye amahoro nta kibazo wakwambara ipantaro wakwambara iki ariko tekereza wewe umukobwa ihembese ihe ikintu tekereza kivuga ngo ese uwo ari we wese arifuza ko mba ndi kumwe nawe ese aranyifuza kugira ngo mubere umubyeyi ese aranyifuza kugira ngo mugirire impanuro ese uriya muhungu waje cyangwa uriya mugabo waje mu kanya gatoya nimara hari ukuntu ugera utyo ugashaka uri mutoya cyane mu kanya gato ugahita umera nka gutya kwa mama Jantie nkabyiba hangana gutya ese tekereza ko igihe muzicana na wa muntu yagukoreye ibintu nk'ibyo ngibyo yakuvanye hariya uziko azaguha agaciro ese umuryango we uzaguha agaciro ese ababyeyi bo uri kubahereza agaciro ese mama wakubyaye we uri kumuhereza agaciro tekereza icyo kintu kuko twese twubaha imiryango duturukamo uri kugenda ubahereza agaciro ese igihugu bwacyo kugiha agaciro uri kugiha agaciro
mbere gukora ibintu nk'ibyo banza ubitekereze hari imvugo iri mu rubyiruko abitwa Loki na Junior badukanye ati nta myaka ijana nagikwe byumva nubundi rubyiruko rukabyura rukora nk'ibyo ngibyo kavuga bati nubundi wenda urarambye urumva maze imyaka hafi 26 wubatse ati ngere imyaka sinaye mara mama maze rwose yubatsishwe da nagikwe abana bakarinda mukira muri ibyo ngibyo izi mvugo urubyiruko rufite cyane cyane rukora kuba star tubona kuri izi social media bega bameze nkaho bari kore ku byo cyangwa bari kurushuka nk'ababyeyi ni iki mubona gikwiye gukora cyangwa mwakora kugira ngo tujye urwo rwanda nyine twifuza rwanda rw'ejo ruzima nta wanze ko wakwambara ibyo ushaka n'uburenganzira bwawe nta wanze ko wavuga icyo ushaka n'uburenganzira bwawe ariko se ibyo byose uri kuvuga bigufitiye wakamaro ese ibyo byose biri kuvuga abana bangana nawe aba mama bangana nawe aba papa bangana nka abasore bangana nkawe bibunguye iki uri kubungura iki yego okay ntagikwe akenshi niko bavuga ntagikwe uzi yuko uzicaraho none se ko uri kwiyambika gusa kugira ngo abagabo bakurebe uri kugira ngo gusa ubaseduize nugira imyaka 40 urifuza gushaka urugo ntaguzaguma gutyo ntanuguzakomeza kuba uri hit ubwo subwo gusa umaze imyaka 16 kukarubanda none inde waza kugandura uzaba ugize gute ugushaka ngo reka ndebe kare agaseke gapfundikiye nawe uzaba waramaze kubiyereka bose bavuga ati uyameza atya uyafite ibigutya wenda bimeze utya uyu gutya no kuvuga ngo ntawongera kukwifuza kandi uzarebe niyo yamaze kwibona gutyo akagutangaho nibya mirenge iyo mumaze kugira ibyo yakubwiye gutya bihita birangira ntago yongera kugukunda rwa rukundo yakabonye yuko agushaka ikindi nakubwiye ngo kunyirwa n'ukuri mama jante ninyurwe nkuko ndi ninyurwe n'umugabo wanjye uko yashatse uko turi ninjya kugira ngo mvuge ngo ngende ashaka iriya modoka yenzi meze gutya na gutya na gutya mu kanya gato rwose ntago nzubaka nzamara ingo nzashaka ingo ijana nzabona ufite benzi hitemo ndashaka ufite indege hitemo ndashaka ufite kadasiri meze gutya hitemo ndashaka uyu hanyuma se wose uzabakwira ntago bishoboka no kuvuga ngo iki ni cyari cyo cyose ugiye gukora banza ugitekerezeho kuvuga ngo waba umustari kubera ko wagiye kuri social media ugakora ibukagira twe twabaye abastari ariko byagenze se twabaye abastari turi gukina turi kwigisha tuba abastari buri wese uwo ari wose akadushaka kubera iki kubera ko ntago bigeze bibona bimeze gutyo ntago twigeze twiyambika ubusa abakera batangiye ntago bigeze biyambika ubusa oya hari namarore wakinaga ariko ukamenya ngo ngende umubyeyi hari narore nakina ukavuga uti ngiye ndu umubyeyi kubera ko utekereza ngo uyu mwana naza kungira inama cyangwa aba babyeyi abenshi usanga bagira gutya nkuko wenda tubwe nkangi nkambara nka gutya umubyeyi akambwira ati wadodesheje he ninde wakwambitse nawe akajya kubikora ese nishimiye ko ababyeyi bose najya kubona nkabona bambaye ibibateye isoni ese wewe w'umunyamakuru wakwishimira yuko mu majatiye twaba turi kumwe ubona yuko ndi umukecuru gutyo ukabona nambaye ibiguteye biteye isoni ndi kureba ku ruhande ukajya umbwira ureba hariya ku ruhande oya ntago bari ibintu bihesheje umubyeyi w'umunyarwanda kazi icyubahiro yego igihe cyari cyo cyose avuga ngo ni ba mutima w'urugo ni iki se nuko ngo ni wa wundi umenya ibyo mu rugo iwe kandi akamenya n'ibyahehe nibyo mu ngo hirya muri rubanda simbuze ubujajwe kwicana na babandi oya nuko ngo burya iyi bintu byavuye iwawe bikagenda bikagera mu rundi rugo wenda tuvuge abana simbitayeho singize gute babana barajya kwiba hehe muri rwa rugo byavuye iwanje byageze hehe hariya ikindi nimba umwana wenda tuvuge w'umukobwa nimba ntaranamubyaye mfite uburenganzira bw'uko namwishaza nkabwa nyaboneka mwana wanjye bimeze gucurangana n'uyu mwana wanjye bimeze gutya na gutya na gutya yego ihitiremo n'uburenganzira bwawe ariko ihitiremo nuko ngoko ubwako kandi ko kuvuga ngo buri mwana wese mufate nk'uwanjye yes ifata umwana nk'uwawe kishaka nyafu ntago byagutanya abantu oya ntago umucishaka nyafu uramubwira kuko ni mukuru nta mwana ugikubitwa inkoni ivuna igufwa ntago ivura ingeso uricara mukaganira nabona amagambo ushaka kuyata inyuma yahuye uyataye inyuma yahuye ariko wamubwiye nta kibazo ikindi njyewe nkonse nk'aba mama ingo
nibicare baganiriza abana babo nta mwanya turi kubabonera ndi kubyuka niruka nkandi kubyuka mu biganiriro ndi kubyuka njya mu kazi ndi kubyuka handi kubyuka simenye wa mwana w'umukobwa ko hari ugomba kubimwigisha byose ukamubwira uti wa mwana wanjye w'umukobwa dore umaze kugira imyaka 12 dore utangiye gupfundura amabere umubiri wawe utangiye kugenda gutya umubiri wawe utangiye kwitransforma gutya umubiri wawe uhari giye mu kanya gaturi bgusaba iki yego menye ukuntu wabyitwaramo menye yuko wewe umusore mukanye gatoya ushobora kugira urutya mu kwa kundi bavuga ngo nukwiroteraho bakaryama ugasanga bibaye kundi umubiri wawe uri kugenda witransforma ukundi wewe wa mwana w'umwanga avuye dore mukanye urajya muri regre ariko mukanye nuhura nuriya mugabo nuriya mukanye gato wabo ugize gute utwite ese ugiye kubyara koko wabiteganyije wa mubiri nimba wagushutse gutya biragenda gute ugomba kubigisha byose dore wambara gutya ubigenza gutya nuko ngo byose umwana gakura abizi wenda bamwe hari giye bataba bafite ababyeyi ariko nibura uwo abana ngiyewe nkose ndavuga ngo nibura uwo wabona umumama ushobora kwegera ukabona n'umumama ufite indangagaciro z'umunyarwanda kazi mwegere umubaze uti gutya na gutya kandi wa mumama nawe amenye ko hari umwana wamwegereye amubwira ati ni gutya na gutya mugira inama nuko nguko tuzagenda twubuka nabuzukuru bacu n'ubuvivi n'iki bakazasigara bari mu gihugu cyiza nuko kare tuganira ugeze kumbwira ko uri guteganya kujya muri festival imwe mu bihugu bya Burkina Faso muri Afrika y'Uburengerazuba yego iyo step maze kugeraho rwego maze kugeraho rubwira iki abandi basineyaste bahari hano mu Rwanda nabandi bamama bifuza kuba bashora wende imari muri sinema aho kugira ngo wende bo bayikina nibabwira iki natubwire wende filime yawe ukuntu imeze ndetse bega nibitekerezo ufite muri iminsi kugira ngo rwa ruhando mpuzamahanga watubwiye kwenda kujyaho n'ubundi uzakomeza ruhataniho okay ntago ari filime ndende cyangwa ngufi ahubwo ni documentaire twize mu cyo bita urusaro ni urusaro filme festival bategura hanyuma rero tubyize abatera nkunga bari Afrikaria hanyuma twara abanyeshuri benshi ngewe rero nkunda kwiga buri munsi buriya nakubwiye ni ibirimo nagiye nkora n'imyinshi cyane kuko ndi umwedita buriya nta kintu wambeshya weditinze nago yaba inkuru yaba ibiganiro bari abajado bakera bakoraga kuri nuza twarakoranye barabizi kuri kamera nange rwose namera Ari uri hari ya jaja kuri kamera nta kintu wambeshya nuko ngo nagiye niga ibintu byinshi ntago nicara gusa ngo nukora ko ari sinema ku bintu bijyanye byose na sinema ndabikora noneho ikindi iri ya filme yitwa Muzungu ni filme bita Muzungu kuki wayise Muzungu nukubera story yayo nzayivuga nyuma ari uko maze kuyirangiza noneho baratwigishije turi kumwe n'abandi dukora documentaire barambwira ati majantie ko umaze iminsi uri mu mafilme maremare amagufi gutyo kora na documentaire iyo documentaire rero narayikoze maze kuyandika ndayibaha baramfasha turayikora tuyikorana n'abandi banyeshuri ariko dutewe inkunga n'urusaro yego nukuvuga ngo rero biraho mu minsi iri imbere izajya igenda ijya mu bihugu bigiye bitandukanye dufashijwemo na bamwe benshi bagiye badufasha kuko umuproducer wacu wari wayiteye inkunga cyane n'urusaro ariko noneho ni uwo twari turi kumwe baduhaye nuwo bita Kaneza Kaneza nawe ni umuntu uzi ubwenge cyane utegura ibintu by'amafestivale ni nawe director festival wo muri urusaro hanyuma chef wayo cyangwa chef w'igikorwa ni Jack mureke isoni Jack ni kwa ngo rero abo ngabo nibo dushimira cyane kuko nibo baza bakadufasha nk'abadamu tukabona yuko nimba tunakora tunagira gute ariko tukamenya ngo hari n'abandi badamu turi kumwe n'abandi badamu badutera inkunga n'abandi badamu badushakashakira gutya ugakora nibyo utigeze ukora kubera iki filme documentaire ni ubwa mbere ngewe nyikoze ariko Imana ishimwe igeze ahantu hakomeye badufashije muri byinshi cyane mu misiri imbere turahamagara baduhereze amasertifika berekane ayo ma projet yacu ndiho muzayabonera murakoze turi kugana ku musozo mfite utubazo nka tubiri ibibazo aba mama ari kuza muri filime bikabahira bakumva ko babaye abastari bagata abagabo cyangwa bakumva ko bakundana n'utwana tw'udusore urabaha nama ki ababyeyi bifuza kuza gukina muri sinema urabaha nama ki yuko bikorwa mbego urabatinyira mu buhe buryo kugira ngo tubone abandi bantu bashobora kuzaza kugusimbura
cyangwa bashaka kuzaza ukabereka kuko ibi bintu bikorwa ariko mu byukuri bari mu murongo mwiza badafite ubwoba kabaramfata ku ngufu banyakaswa igitsina nibambona baranyinisha ibi ngibi urabaha nama ki muri rusange yego nkaba abakobwa cyangwa aba mama barimo baraza bagahita aba bastari bikabahira ubu stari bwikongoza uko wowe utari yego icyambere ababikora gutyo nuko abayumva yuko yabaye umustari yakora icyo ashaka ariko ntago umustari akora icyo ashaka oya umustari hubwo nuko ngo abera inyenyeri buri wari wewe si igende kumurikira nuko ngo iyo urumuri urufashe ukarushyira ubasha kugenda yego uba rero rwa rumuri kugira ngo icyo ushaka icyo ari cyo cyose kibasha kugira ngo kigende kuri wowe no ikindi ubustari nimba wumva yuko wabaye umustari ntago biguha ubwigenge bwo kugira ngo wo kunyurwa n'uko warumeze nimba tuvuge ngiye wenda nta modoka afite nimba nta modoka afite ngeze muri sinema mbonye abantu bantwara buri munota hehe producer runaka ati tugende yes ati tugende uyu nguye tugende turashe tugufate mu rugo tugukire gute umva nyurwa ukumva ko abagabo arabo oya nyurwa n'ukomeze nyurwa n'ukuri hato uraza kugira ingaruka kandi uraza kubyicuza mu misiri imbere ikindi nimba rufite umuryango wenda tuvuge w'abana batanu witangira kwihakana abana bawe ngo yangu ngiye ngogo yangu nabyaye umwe ngo ngiye ngo nta mugabo ngira kubera ko wabaye gutyo wabaye oya ba proud y'umuryango wawe ba proud y'abana bawe wumve wishimye kuko hari nabababuze harimo abababuze bifuza kugira ngo babe bamera nka kuri oya ikindi kuba mama mvuga ngo baje muri sinema koko birabahiriye witangira kwiyambika uko utari umumama bitakubereye igihe cyo cyose ubwo menya ngo niho ngiye guhita mbera umunyarwanda kazi byuzuye kuko isi yose giye kundeba yego abatanzania ujya kuno kubona bo bameze gutya bameze gutya abanyanigeria nabo bameze gutya abanyakenya bameze gutya aho ngaho bameze nuko ngo uko ubonye wari wese ahita kubona avuga ati uyu nguyu bimeze gutya yego murakoze dusoza katugushimire gusa tunagusabe nk'icyamamare cyarwaye covid ugire message usigira abaturarwanda n'abakunzi bawe ndetse ugiye n'icyo babwiye kuri ku mutima wumva utava kuri tente utababwiye ubone tubone gusosa kubera ni ikintu navuga n'ubwirinzi cyambere ego kuko guturuka covid yakwinjira mu gihugu 2020 yes na nari mu bantu barimo baragenda bayirwanya kuko ni njyewe wamamaje upfukamunwa ukaraba amazi meza n'isabune kujya ahantu mu gatanga na metero ibyo byose nuko ngo ntago iragenda iracyahari iracyahari nubwo atari nyinshi iri kugenda tuyirwanya ikagenda yegera ku ruhande ariko iracyahari ibonye urwaho gatoya yakongera ikatumara nuko ngo rero igihe cyari cyo cyose injira hanu injira mu rugo abo mutari muri kumwe banza ukaraba amazi meza n'isabune ikindi cyakabiri nimba muri ahantu mu ruhame ni mutangane metero nkuko gutya tumeze twatanganye metero ikindi sohoka mu rugo igice ari cyo cyose wambaye agapfukamunwa agapfukamunwa kandi ntago ukambara ngo ukambare hano ku munwa cyangwa hano ku zuru ugomba kukavana ku zuru kakageza munsi ya kananwa ukakambara neza ukumva uri safe ku buryo udahera umwuka ikindi cyakabiri nuko ngo icyorezo cyo kirahari ababipinga umuntu gihari abanga kugira ngo bashore kuba bakwikingiza ni ukuri ngenda bagira inama yo kugira ngo bikingize kuko bagomba kwikingiza abikingije abakingije bakaba barangije doze zabo nta kibazo uba ufite agakarita kawe wibikiye aho ngaho ariko ukomeza no kurwanya gukora ziriya ngamba zose leta itubwira yego murakoze turagushimiye cyane twizere ko abakunzi bawe muri rusange bashimishije ikiganiro twajyanye nawe kandi bakuyemo impanuro zitandukanye tandukanye kandi twifurize cyanirwe mu byuka byose bitandukanye kuri Tenten TV twifuriza abantu gore abatera imbere kuko biradushimisha twifurije umugisha guhirwa amina konera rwose muri se buri koko bayongere amina haleluya nahandi rwose agashara bakoye yego cyane bigende neza kandi nabakunzi bacu nabakunzi bawe abatameze neza imana batabare ameze neza imana nabo ikomeze kuba mu ruhande rwabo kandi batabare kurushaho kandi ikomeze kubarengera kugira ngo ibintu bigende neza muri rusange yari R&B ninjye wabanye na Esperance ya mu kiganiro gusa inyuma ya kamera hari umukobwa mwiza cyane namonye nanjye ndumi ariko ufite iwe nuko akiri mutoya ariko se wamurindira jaja wamurindira
bazaba barakurwaye niko jaja warindira umukwe singatubonye umukwe ni umukamezi wakamejeje udasimburwa ubikora neza kandi ubizi kurusha abandi mu mujyi wa Kigali turabashimiye imana waduhe umusha kandi imana ibarinde naho ubutaha mwakoze cyane amina